Nizere ko mukomeje kumererwa neza, nizere ko mukomeje kugubwa neza mwese badukurikira kuri YouTube channel yacu ariyo IBM TV. Tubasaba gukomeza gukora subscribe kugira ngo mujye mubasha gukomeza kubona ibyo tuba twabagije tugeza amakuru y'imyidagaduro, amakuru y'ibyamamare bagezweho hano mu Rwanda ndetse no hanze yaro. Kuri ubu ngubu rero inkuru tugufite cyangwa se inkuru tugiye kukubwira ni inkuru y'umukinnyikazi wa filime Irene Uwoya. Uyu nguyu wamenyekanye ku izina rya Oprah, umugore cyangwa se umutegarugori wo mu gihugu cya Tanzania. Irene Uwoya, Oprah wahoze ari umugore wa Ndikumana Katauti, yarushinze bwa kabiri n'umuraperi bita Dogo Janja mu muhango wabaye mu buryo busa n'ibanga ku gicamunsi cyo kwa 28 ukwakira 2017. Ubukwe bwabo rero n'ubukwe bwavugishije benshi, n'ubukwe abantu benshi batavuzeho rumwe, n'ubukwe bwatunguye abantu benshi, ndetse n'ubukwe bwagizwe ibanga hagati y'aba bombi, yaba uyu Oprah ndetse n'uyu musore bashakanye bita Dogo Janja. Ubukwe rero bwa Irene Uwoya na Dogo Janja bwakurikiwe n'impaka, bamwe ntibemeraga ko ubukwe bwatashye, abandi bo bavugaga yuko bari kwishakira hit cyangwa se kugira ngo bavugwe, ariko bo ubwabo nyuma nibwo baje kwemera baravuga ati ni ubukwe. Njyewe yaba Dogo Janja yaravuze ati njyewe na Oprah twarushinze twabanye, ariko nyuma y'ibyo ngibyo abantu benshi batangiye kwibaza impamvu uyu muraperi cyangwa se uyu musore binavugwa yuko ari umusore ukiri mutoya, kuko ngo afite imyaka 24 y'amavuko, uyu mugore akaba murusha imyaka. Abantu benshi kimwe bibazaga impamvu uyu musore agiye gushakana n'uyu mugore abantu benshi bita bavuga badatinya kuvuga yuko ashaje. Ntabwo ashaje cyane kuko nawe aracyari muto w'imyaka 29, ntabwo wavuga ngo ni imyaka myinshi, ariko abantu benshi bibaza impamvu uyu musore yahisemo gushakana na Oprah. Oprah ni umuntu, ni umudamu, yari afite umugabo banasezeranye uwo bita Ndikumana Katauti, kuri ubu ngubu usigaye atoza ikipe ya Rayon Sports hano mu Rwanda. Ni umwe mu bakinnyi banakinnye n'ikipe y'igihugu Amavubi, ni umwe mu bastari bazwi cyane yaba hano mu Rwanda ndetse no mu karere. Bakoze ubukwe icyo gihe ubukwe bwagura navugwa cyane uko bwari ubukwe buhenze, nuko bavuga yuko bwatwaye akayabo k'amafaranga menshi y'amatanzania. Nuko bwavugisha abantu benshi ko ubukwe, niba mubyibuka abantu mwagiye mubona amafoto n'ubu ngubu ugiye kuri internet kwandikaho ubukwe bwa Oprah na Katauti, ikintu uhita wibonera amafoto bakwereka ni amafoto bicaye ku ndogobe, ubona bameze neza baryohewe cyane. Ariko nyuma ntibyaje kugenda neza, Katauti byaje kuba ngombwa atandukana na Oprah, buri wese ajya mu buzima bwe. Byaravuzwe cyane, Katauti avuga yuko uyu mugore nta gaciro yamuhaga, yamucaga inyuma ndetse akabikora no mu maso ye. Ni ibintu byavuzwe cyane, ni ibintu abantu benshi bagiye bagarukwa cyane. Ariko Oprah nawe icyo yamusubizaga arambwira ati njye ndi umustari ndazwi cyane muri Tanzania, muri East Africa, ndi umuntu uzwi cyane, ntabwo wambuza kuganira n'abantu. Katauti akavuga nawe akavuga ati njyewe ntabwo nakomeza gukundana nawe, mbona ukururukana n'abasore, mbona ukururukana n'abagabo. Byaje kurangira rero bose batandukanye bakagatanya. Kuri ubu ngubu rero Oprah yongeye akora ubukwe, yakoze ubukwe ejo bundi nk'uko twabibabwiye tariki 28 ukwakira uyu mwaka 2017, akora ubukwe n'umuraperi bita Dogo Janja. Ubukwe nabwo rero bwavugishije abantu benshi, aho bavuga yuko Oprah yifatiye yafashe uyu mwana ku ngufu. Sinzi niba twabyita kumufata ku ngufu kuko barabyumvikanye, bagira nabo bapanga ubukwe ndetse n'imiryango yabo irabutaha. Nubwo hari bamwe mu muryango bo mu muryango wa Oprah no mu muryango wa Dogo Janja banze kubutaha, bavuga yuko hari abo ku ruhande rwa Dogo Janja, abenshi nibo batabutashye aho batari bashyigikiye uyu musore wabo, bavuga yuko atagakwiye gushakana n'umugore wataye umugabo cyangwa se ngo ashakane n'umuntu ubya wabyaye umugore umurusha imyaka. Nibyo bintu rero benshi bagenda bavuga, yaba no ku mafoto ugiye no kuri Instagram ukareba no ku mafoto uyu musore Dogo Janja yashyize kuri account ya Instagram, muri commentaires zirenga 1000 abantu bose bagiye batangaho ibitekerezo, nta n'umwe uvuga neza, nta n'umwe umushyigikiye. Bose urasanga bavuga abenshi ngo urongo umukecuru, abenshi bavuga yuko ngo
kuki umuntu umusore nkawe uje gushakana n'umugore wataye umugabo ugasanga rero nta numwe umushyigikiye ariko wenda tureke kuba blaming cyangwa se kugira ibindi tubintu tuvugaho yaba uyu musore Dogo Janja cyangwa se na Oprah bose ni bakuru Dogo Janja nuko bavuga ngo ni mutoya umuntu w'imyaka 22 ntago ari mutoya ni umuntu ubukuze ni umuntu uzi kwifatira icyemezo ni umuntu ubuzi icyiza n'ikibi urumva hari impamvu rero yatumye bashakana barakundanye nubwo bibari biravugwa yuko bari bamaranye umwaka umwe bakundana bari mu rukundo urumva rero n'abantu babanje kubitekerezaho noneho niba barageze naho bafata umwanzuro bakavuga twe tugiye kujya mu muryango dukora ubukwe dushakane byemewe n'amategeko tubane nk'umugore n'umugabo ni ibintu babanje gutekereza sinzi rero impamvu abantu bari kuba blaming cyangwa se bari gushaka kubinjirira mu buzima bavuga ngo ye nguri yanga arashaje nguri yanu umwana bose barakuze kuko bafite imyaka ibemerera kuba abashakana yabo yitoko cyanje afite imyaka 20 imyaka 20 irahagije ku muntu w'umugabo kugira ngabe yakubaka urugo Oprah nawe ni umuntu ukuze cyane uzubwenge uzibyo agiyemo yatandukanye n'umugabo ahubwo reka tubifurize ishya n'ihirwe mu rugo rwabo nakatabuki rero ejo wundi yagize gutya ubwo yaganiraga n'ikinyamakuru cyo mu kimwe cyo muri Tanzania kiramubaza kiti ese wamenye ibyabaye na aravuga ati nabibonye kuko buriya isi turimo ni isi yuzuye ikoranabuhanga ni isi irimo ibintu byinshi ku buryo niwakorera ikintu muri Amerika noneho by'umwihariko iyo uri umustar ushobora kugikorera muri leta imwe iyo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'urugero ariko bugacya mu gitondo icyo kintu cyagutanze kugera i Kigali urumva rero turi mu isi yuzuye ikoranabuhanga katawuti rero nawe icyo kinyamakuru kimubaza ati se wamenye ibyabaye nawe yaravuze ati rwose nabimenye aramubaza ati se we ni ibiki ubivugaho cyangwa se ni igiki niye komantari watanga kuri ubu bukwe bwahoze ari umugore wawe katawuti rero nta kindi yabasubije arababwiye ati njyewe icyo navugaho ni ukubifuriza ihirwe n'ishya cyangwa se ishya n'ihirwe mu buzima batangiye ndabifuriza urugo rwiza ndabifuriza kubana neza ndabifuriza kubana mu mahoro bamubaje ati si umwana wabyaranye na Oprah we bizagenda gute azarererwa he niwe uzamufata cyangwa azaguma mu rugo rwa Oprah na Dogo Janja katoti nawe rero yarabasubije yitonze cyane aravuga ati nge umwana koko twaramubyaranye umwana n'uwanjye birazwi yaranditswe mu mategeko nta kibazo rwose mbifiteho n'ubu ngubu ari kurererwa kwa nyina aho ni kwa Oprah nta kibazo mbifiteho rero umwana nakura nawe azihitiramo cyangwa se turebe icy'amategeko abigera ariko aka kanya ntabwo nabasha kuvuga ngo umwana ndamufata murere kuko ntabwo amategeko arabyemera kugira ngo umwana abe yaza kurerwa nanjye murabyumvire katawuti we aravuga ati umwana namara gukura cyangwa se namara kwifa kumenya kwifatira ibyemezo ashobora guhitamo kuza kubana na se cyangwa agakomeza akabana na nyina bizaterwa n'amahitamo y'umwana ariko ikigaragara cyangwa se kizwi mu mategeko umwana ni wa Oprah na katawuti nawe yagize atya Hello mundi amaze kubona Oprah koze ubukwe yambaye kanzu y'abageni kuko ni ibintu byavugisha abantu benshi ni ibintu byahitinze ni ibintu byavuzwe cyane ku mbuga nkoranyambaga mu itangazamakuru byo muri Tanzania ndetse bamwe barabanze kwemera yuko Oprah yongeye gukora ubukwe bavuga ati ntabwo bishoboka kuba Oprah yakora ubukwe noneho amplisinga bukore muri amusore byavugaga yuko amurusha imyaka babanje kubihakana banga kubyemera ariko nyuma yaho yaba Oprah yagiye ku rukuta rwe rwa Instagram arabyemeza avuga yuko yabonye umusore w'inzozi ze yabonye umusore yarategereje imyaka myinshi uyu nguyu Dogo Janja nawe yahise anyarukira kuri Instagram nawe agira ubutumwa atanga avuga yuko yabonye umugore umubereye umugore yifuzaga kuva kera urumva bahise babihamya abavugaga yuko yaba ari filime Oprah ari gukina cyangwa se byaba ari gushaka hiti bakoze kuko uyu Dogo Janja ni umuhanzi udafite izina rikomeye cyane muri Tanzania ariko nawe ufite hamaze kugira kuko abantu benshi baramuzi ni umwe mu basore bakora injyana ya hip hop ni umwe mu basore
ntago twavuga uko ahagaze neza cyangwa se ari umustari nkuko tubona ba Diamond cyangwa se ba Kiba, ariko nawe numwe mu bantu bafite public itari nini cyane ariko nanone itari ntoya mu gihugu cya Tanzania. Icyo nshaka kubabwira rero bari babanje kuvuga yuko bashobora kuba ari hit bari gushaka, ariko nyuma byaje kugaragazwa yuko atari hit, basohora amafoto menshi, basohora video ndetse banemeza yuko kuri ubu ngubu ari umugore n'umugabo. Ibyo ngibyo rero icyo nshaka kukubwira nanone katawutamaze kubona yuko uyu Oprah yakoze ubukwe n'uyu musore, nawe yahise ajya kuri Instagram ye ahita yerekana amafoto ari kumwe n'umukobwa. Uyu mukobwa ni umukobwa wavuzwe kuvugwa ubwo Diamond bavugaga ngo yamuteye inda ngo afite abana babiri b'impanga yabyaranye na Diamond, ariko ibyo ni ibintu byavuzwe, izo zari bumazi uyu mukobwa yageze aho aza kubihakana. Katauti rero nawe yashyize amafoto hanze y'uyu mukobwa. Uyu mukobwa afite abana babiri b'impanga byavugaga yuko yabyaranye na Diamond, nubwo nyuma byaje yaje kubinyomoza akavuga yuko ibinyamakuru biri kumubeshyera abana atari aba Diamond, avuga yuko ari abana ari undi mugabo. Uyu mukobwa rero cyangwa se uyu mudamu Katauti nawe yashyize hanze amafoto ari kumwe nawe, ntiyagira byinshi bitangaza aho wayashyira kuri Instagram, ariko bitewe n'amagambo yanditse cyangwa se n'utuntu hari ukuntu umuntu ashyira utuntu kuri Instagram cyangwa se kuri social network ugahita ubona abo bantu hari ikintu kibyinshi inyuma cyangwa se bari mu rukundo. Ayo mafoto rero amaze kujya hanze n'ibinyamakuru byaratangiye birandika kuko yari kumwe na Katauti, baravuga ati Katauti rero nawe yihimuye, nawe yahise agaragaza uwo bari kumwe mu rukundo muri iyi minsi. Byaravuzwe Katauti ntihagira ikintu cyinshi abivuga cyangwa se ikintu kinini abivugaho, ariko na n'ubu turacyategereje ngo tuzamenye ukuri. Katauti twagerageje natwe ubwacu nk'ibyangaradio.com twagerageje kumuhamagara turamubaza ati se bimeze bitewe umuntu tubona washyize hanze nta kintu kibyishe inyuma cyangwa se ngo ugiye kutwereka ubukwe. Katauti nta bintu byinshi yatangaje, yaravuze ati dutegereze rero wasanga Katauti nawe agiye guhita yishumbusha uyu mugore cyangwa se uyu mutegarugore, nawe mu minsi mike bagahita batwereka bambaye ivara bari mu ikanzu bameze neza bakoze ubukwe. Katauti n'ikindi kintu yatubwiye aratubwiye ati mwebwe muhumure nimbikora nzabatumira, ariko yanze kwerura yanga kuvuga yuko uwo mugore ariwe baba bari mu rukundo. N'umugore rero witwa bamwita Jessica Asma, nawe ni umwe mu bakobwa cyangwa se bamenyekanye cyane ubwo yavugwaga yuko Diamond yaba yaramutenda. Reka dutegereze rero aba bose yaba Katauti n'uwo mukobwa Jessica, tubifuriza amahirwe masa niba bana ubwo tuzabimenya. N'abantu babone Katauti ni umuntu w'umustari ntabwo byayoberana, ndetse Oprah na Dogg Janja nabo tubifuriza amahirwe masa mu buzima batangiye muri uru rugo rwabo bagiye kubaka. Nizere ko mukomeje kubana natwe, nizere ko mukomeje kugubwa neza. Abadukurikira kuri YouTube channel yacu ariyo IBM TV, tubasaba gukomeza gukora subscribe no gukomeza kubana natwe kugira ngo mujye mubona ibyiza tuba twabashyiriyeho buri munsi. Nizere ko mukomeje kumererwa neza. Ciao.